Umukobwa bamusomeye ibyo aregwa, nawe yubika umutwe. 터 이상 날아가 덤프 트럭에 받쳐 Kimwe wamukubise agwa muri metero 10, ntabwo bibaho, keretse ukubiswe n'ivampire kubitse n'umutwe. Ibyo bintu urumva bisobanutse ko bari kukurega ngo ukubita abantu bakagwa muri metero 30 nyine karya indimi, umva. 일단 현행법상 유치원생들의 진술은 법적 효력이 없어. 그리고 법에 Atuye, ntugire ubwoba. Buriya bwana bwiga muri gardienne buri kugushinja buvuga ko ngo niwe wabakubise, ubuhamya bwabo ntabwo leta yabuha agaciro. Ntugire ubwoba rata, biriya bintu abana bari kuvuga ngo kuko wabakubise ntabwo twabiha agaciro. 나 상식상 말이 안 되는 진술. Abana bato tubafata nk'abasazi, ntabwo ibyo bavuga twabyemera. Akana gato gashobora gushinja ukakita agasazi. 너 이거 사실이면 민법 제750조에 따라 고의 과실 있는 폭력행위야. 너 처벌받아. Ati gusa nanone uriya mushoferi bita Juni wagiye ugiye gutabara niwe waduhaye ubuhamya bwa nyabwo, atubwira ngo wakoresheje imbaraga zidasanzwe gukubita bari abantu, kandi icyo gihe iyo ukoresha imbaraga mu kwihanira uhanwa n'itegeko, amubwira n'ingingo iri hano. 진술이 없는 한 그게 무협소설이지 조서라고 쓴 겁니까? Ariko abapolisi ni gute mufata ikirego mukagikurikirana, kandi icyo kirego mwumva ari nka bya bintu bitabaho, ni fiction, bya bifilimi usanga bibaho byerekana ibintu bitabaho waje 경찰들 wa mukirarebaga. 문제야. Iki nicyo kibazo polisi ya Korea igira, tubishyura kwandika amaraporo gusa. 이거 목격자입니다. Worinde, ni njye wahamagaye polisi nk'umutangabuhamya. 얘들아, 니네 경찰서에서 거짓말하면 안 Mwa bwana mwe bwiga muri gardienne, kuki mubesha abapolisi ngo umuntu yakubise abantu bagwa hirya no hino? Sasa yatangiye kugira ubwana ubusazi, bigaragara ko n'umusore adashaka ko uno mukobwa bamenye ibyo, atangira kuvuganira umukobwa. 정말로 이 누나가 이 아저씨들 다 때려 눕혔단 말이니? 혼자서? Mwa byana mwe, murashaka kubeshya abapolisi mubabwira ngo uyu mukobwa ngo niwe wakubise, ngo bano bagabo bose ari umwe. Ibyana birasakuza ati cyane niwe wabakubise, si ureba se niwe wadukubise. 얘들 오늘 유치원에서 어벤 Mwa bana mwe, ntimukabeshye, buriya ni bya bifilime mureba bya Avengers, mwa bana mwe, bibashuka, sibyo? Atangira kugira abana basazi, kumbe nawe yabibonye. Mwa byana mwe, mwarebye Avengers, ni filime irimo ibikabyo byinshi cyane. 그래서 도대체 애들 교육을 어떻게 하는 거야? Niyo mpamvu mbona uburezi muri iyi minsi bwaranapfuye tu, kuko abana mwiga nabi, mureba ibifilime ugasanga mubona n'ibintu bidahari. 명분으로 말이야 허구한 날 영화나 틀어주고 말이야. 저 유치원 Narabibonye mu ishuri, basigaye bafata filime bakereka abana, bakabumvisha n'amajwi ya filime kugira ngo bari kubigisha icyongereza, kandi babereka ibintu bitabaho. 봐야 돼. 최초 신고자십니까? Niwe waduhamagaye, yego. 뭐 제가 신고자고 목격자고 뭐 그래요. 뭐 운전기사 Njye mutangabuhamya. 그분은 사건에 같이 있던 피해자. Rero.